kuri Pele Stadium, stade Nyamirambo, niho umunsi uzabera. Yego. Birumvikana ku ruhande rw'umuryango wa Rayon Sports haraho byadukomye mu nkokora. Kuba wariteguye uzi kuzakira abantu 45,000 muri stade nshya ku munsi nk'uwo ugahinduka kira kuri stade yakira 9,000 cyangwa 10,000 urumva ni ikibazo. Ikibazo cya mbere ni uko abantu wifuzaga ko baza batazaza bangana gutyo. Icyo ni igihombo kuri Rayon Sports, tuba twifuza ko haza abantu benshi, abadukunda benshi bakahaza. Rayon Sports ikunzwe n'abantu benshi, haza amasosiyete menshi aza kureba Rayon Sports kugira ngo tuzakorane mu buryo buri corporate, CEOs twari twifuje gutumira abakuru b'ibigo bikomeye bikeneye kwamamaza bakareba Rayon Sports kuri uwo munsi. Ibyo rero ntibizashoboka, tuzatumira bake bashoboka. Abakunzi bacu bashaka kuza kureba Rayon Sports uyu mwaka hakaza 45,000 ntabwo bazaza. Hazaza abagendanye nuko stade Pele Stadium izakira 9,000. Icyo nacyo ni ikindi gihugu. Ikindi ni uko birumvikana 45,000 bishyuye, twari twakiye 3,000 ahandi 10,000 ni amafaranga yari kuzavamo akadufasha mu kubaka umuryango, kubaka ama ekipe, gukora akazi ka buri munsi. Ariko 9,000 urumva igihombo cy'amafaranga nacyo byanze bikunze. Amafaranga stade zombi zuzuye nta nubwo imwe yagira 1/3 cyangwa inzira ntibishoboka. Ibyo ariko ntabwo byaduciye intege kuko tugomba gukora uwo munsi uzaba rero kwa gatandatu ejo bundi. Indi mpinduka yabaye ari ingaruka z'uko guhinduka nuko ikipe y'abakobwa yabaye n'abategarugori yari kuza gukina iturutse mu gihugu cya Uganda itazaza, kuko kuza tukayitegera tukayitunga ni izindi coste. Inama rero twarayikoze duhitamo gukora umukino umwe w'abahungu, abakobwa tuzabashakira ikindi gihe hanyuma uwo mukino ntuzabaho. Ariko izindi gahunda zindi ibitaramo bizaba, match zaba, kwerekana abakinnyi, abahanzi bazaza, ba DJ bazaza, ba imyidagaduro yose izaba. Bizatangirwa n'akarasisi, yenda ngere ku munsi nyirizina akarasisi. Ejo hazaba inama yo kubinoza, ariko kugeza ubu nk'uko bimenyerewe tuzakora akarasisi kava kuri Ecole Primaire Intwari Nyamirambo hafi kuri Brigade ko tuhita kuva nka saa 4:45 tugende nk'uko twabikoze ubushize tugere kuri stade hafi 6:00 ndetse imiryango ifungurwe abantu batangire kwinjira. Nyuma yaho rero hatangire bitaramo abahanzi bashimisha abantu n'abandi bantu abakorobate batorero, ibyo ngibyo bitangire biba mu gihe abantu bakomeza kwinjira. Kuzageza inyuma hazaba gutegura presentation cyangwa kwereka abantu abakinnyi tuzakinisha mu bakobwa. Ni ukuvuga ngo nubwo abakobwa batarazakina, nubwo abakobwa batazakina ariko abakobwa presentation y'abakinnyi bacu bashya n'abakinnyi bose tuzakinisha uyu mwaka izaba, ndetse tubahe na nimero zabo tunamurika n'umwenda mushya bazakoresha. Ibyo bizaba hanyuma nyuma yaho na ekipe ya Azam nayo izamurika abakinnyi bayo. Ni event abanyatanzania bise ngo ni Azam ka kuka bivuga kwicara. Nubwo ngo Azam ukwihagaze ubundi mu Kinyarwanda niko umuntu yakabivuze, ariko bo bashyiramo ako kantu k'akaryoshyo ngo ni Azam ka ukwihagaze muri uyu mwaka bimeze bite? Ubwo ni ubwo bishireho na Rayon Sports ngo byabari Rayon Sports umunsi w'igikundiro. Yego ya hanyuma ubwo ndihuta mvuga iby'ibanze. Yego. Haze kubaho na presentation
ubwo no kuvuga abakinnyi na staff yabo abatoza n'abaganga birumvikana tuze guha umwanya Azam na yikore umuhango wabo tuze nyuma ko hagati bazajya yenda hazamo indirimbo abahanzi tuze gukurikizaho abahungu kipe ya Rayon Sports abahungu nayo tumurike abakinnyi tumurike nimero zabo nko twabigenje ku bakobwa ndetse abatoza na staff technique bandi nibirangira rero birumvikana hazaba hijambo rya president w'umuryango wa Rayon Sports hanyuma hatangire urimo uraritegura nabagufasha team yawe uri gutegurwa ndabihoranya kuko nta buvumbuzi burimo iyo wishimye nakari ku mutima hanyuma haze kuba match izatangira saa 12 irangire nka saa 2 ikindi kirimo nuko hazaba hari ibihembo ekipi izatsinda izahabwa igikombe n'imidari ubwo rero nyuma ya match izatsinda hagati ya Rayon Sports na Azam izatsinda izahabwa igikombe n'imidari icyo nticyari gisanzwe ubundi muri gahunda muri make niteguro y'uwo munsi niyo kimeze amanama turimo turayakora ejo kwa gatanu turifuza ko hazaba inama y'abashinzwe ya police federation Rayon Sport abashinzwe securite abashinzwe protocole abafite akazi hari company izagurisha amatike cyangwa irimo yagurisha bose kugira ngo ibere kuri stade Pérez Stadium burumwe amenye mu nshingano zahazana inshingano ze ko bazuzuzanya tubitegure ku buryo tuzakira abakwe bacu neza ibi ngibyo rero muri make natwe ku ruhande rwa Rayon Sports ku kazi turakora ibishoboka byose kugira ngo tunoze imigendekere icyo gikorwa izabe myiza ndumva mu magambo avunaguye ari uko bihagaze ikindi nabwira abadukunda nuko amatike arimo aragurwa cyane ubigeze kuri 70% turi kwa gatatu ariko mvuye ku kazi banyeretse aho bigeze muri system banza muri VVIP ho byararangiye n'ahandi rero hasigaye 30% ubwo utaragura yagira vuba kugira ngo adacikanwa hari ikindi abantu bibaza kuko twifuza ko abantu bazaba basa neza bazaba bambaye imyenda ya Rayon Sports yenda nacyo mwari kukimbaza ariko reka mbijyanishe kugira ngo twihute ubwo abantu bose bibazaga bati Rayon Sports izakina yambaye imyenda yari yambaye sezishize kuwo muco atari uwa Rayon ko tubona hasigaye iminsi itari myinshi kugira ngo tugere ku munsi w'igikundiro tukaba tubona nta vibe zijyanye n'imyenda kuko Rayon Sports buryo muri imyenda nabyo bimaze kumenyerwa kuko ari ibintu bidasanzwe why kuki iyi sezo tutarimo turabibona nibyo imyenda yaraje ya ma equipe irahari ni mu bubiko ndetse ni yabafana n'abakunzi irahari ejo guhera saa 3 za mu gitondo izatangira kugurishwa abayishaka bayisanga mu isoko rya Yashik gikundira shop yego ndetse bakanayisanga no ku biro bya Rayon Sports uyu mugoroba baranabamenyesha aho bayikura haba ihuye ndetse ni Musanze bakababwira neza iduka bayisangamo yego ni ukuvuga guhera ejo rero abantu bitegure guhera saa 3 bazaba bagura imyenda yabo bazambara ya sezo nshya itandukanye na sezo ishize ndumva aricyo nababwira abantu rero batangire bagure mbere tuzerekana imyenda mishya nk'uko bisanzwe bazakina bambaye imyenda mishya ni ibisanzwe rwose perezida reka ngusubize inyuma mu bintu wasobanuye mbere yuko twavansa tukajya mu bibazo bindi twateguye gusaba stade amahoro hari target ebyiri wavuze target yo guhura n'abantu banyu nk'ubuyobozi bwa Rayon Sports abafana ba Rayon Sports bagahura n'aba n'umuryango ni famiye buryo ubwo ni nko kuvuga ngo umuryango uza ni nk'iteraniro ry'umuryango umwe yari intego ya mbere intego ya kabiri ni amafaranga nditsa cyane kuri icyo cy'amafaranga igihombo kuko byanze bikunze hari investment mwakoze kugira ngo umunsi w'igikundi ugende neza niba mbyumvise neza ikintu cyonyine mwakuyemo
ni iyo ekipe ya KWMP Muslim bitazakunda ko ishobora kuza ariko ibindi byose mwari mwaramaze gutanga ama avance n'ibindi nk'ibyo ngibyo si igihombo gikomeye cyane muguyemo mu buryo bw'amafaranga kuba stade amahoro itabonetse murakora iki kugira ngo murekuvure mu feeling yo gap y'ibyo mwari mwashoye n'ibyo muri bwinjiza nibyo ni igihombo kuko ikintu wateguye kizaguha amafaranga winjije 45,000 ntigikunde kandi hari ibyo wamaze gutanga mu avance hari ibyo wateguye kuko ibikorwa byinshi nkuko bivuze bizakomereza bizakorwa muri stade Inyamirambo ubwo rero ni igihombo koko ariko bibaho mu buzima tuzagerageza ukundi kuko icya mbere Rayon Sports ni yabayikunda yabareyo imbaraga za mbere ni abareyo abakunzi ba Rayon Sports n'abafana ba Rayon Sports abo ngabo ikibazo baracyumva barabizi bazi ko bibaho bitaduturutseho bazakomeza kuba hafi ya ikipe yabo azitabazwa kugira ngo bakomeze gufasha ekipe muri icyo gihombo ikindi ubuyobozi ntabwo nabwo bwicaye tuzakomeza gukora ibishoboka byose ushobora gushakisha izindi match za gicuti zitaguha menshi ariko zikigenda ziguha make ushobora noneho no gushyira imbaraga nyinshi mu gushaka abafatanyabikorwa ushobora nabo kubegera mukanaganira ukabereka ibibazo bagize mugafatanya tuzakora ibishoboka byose kugira ngo nubwo intego yacu twari twihaye itazashoboka ariko ntabwo bizatubera imbogamizi zituza gukomeza kuko na iyo stade hari n'izindi match twajyaga twakirira Nyamirambo match za championnat ubu noneho zizajya zibera kuri stade Amahoro no kuvuga ngo muri fitaza zakozwe kalendrier Rayon Sport badusabye ko match twumva zazana abantu benshi twajya tubasaba bakayiduha ni ukuvuga rero nubwo igihombo ari kinini ariko dushobora kongera kuyikoresha mu bundi buryo niba twakiriye APR nizana abafana benshi aba bantu bacu bagombaga kuza kuri Rayon Day bakaba baza wakwakira ikipe zikomeye nka Police cyangwa Kiyovu cyangwa AS Kigali abantu bazagenda baza so muri urwo rwego rero tuzagenda tugerageza ku kuri kavayinga cya gihombo buhoro ariko ntabwo bizaduhunganya mu nshingano nibyo twiyemeje gukora uyu mwaka nubwo iyo tuza kubibona byari kuba akarusho hanyuma perezida tutararenga aho ngaho hari umuntu wari wamaze kwishyira mu mutwe aho stade Amahoro yatangarijwe ko ibirori biraza kuba biri kuri standard yo hejuru standard iraza kuba biri kuri level yo hejuru bijyanye n'igikorwa remezo ibirori bigomba kuberamo uyu munsi umuntu wicaye mu rugo akakanya ukurikije amakuru ufite report iri kwakira buri munsi standard yagombaga kujya muri stade Amahoro ni nayo iribuze ko biri muri Kigali Pele Stadium ubwo aranabihuza n'abari baguza amatike abantu bari baguza amatike bazinjira muri Pele gute abari baguza amatike tuzi ko tuzakira kuri stade Amahoro aba nta kibazo bazagira kuko abari baguze za bitatu bazaza bazinjira bicare aho abaguze za bitanu bazaba bicaye abaguze z'icumi bari baguze z'ibihumbi 10 nabo bazinjira bazakoresha ayo matike binjire bicare aho n'ubundi ku bihumbi 10 aba VIP bazaza nabo tubashakira imyanya muri VIP rero ntawe uzahungabana ntawe uzagira ntawe uzaba victime yuko yahuze itikeye kandi akayigura kare tuzamuha serivisi ze neza nk'uko bimeze birumvikana ntabwo azicara muri ya ntebe stade Amahoro yari kuzicaramo aho naho tumusaba kutwumva naza kwicara ku ma escalier azabyumva ariko azareba umupira cyangwa azareba umunsi wose w'igikundiro kuzabuteye ngarutse ku cyo wasiriye yarabajije
birumvikana standard nkuko bivuze standards z'umunsi ntizizamera nkizo yituza kwakira ku mahoro kubera iki byonyine hari nabishyuraga bifuza kujya kureba igikorwa remezo twubakiwe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ya stade icyo nacyo akishimiye yifuza kujya kurebera umunsi w'igikundiro Rayon Sports muri stade nziza yicara isakaye ya mbere mu karere icyo nacyo urumva icyo ntazakibona ntazakibona ariko ntaho cyagiye azakibona kuko na nyuma yaho bitarenze ukwezi kumwe nitwakira APR nitwatuzayakira niho mukino uzabera dushobora no gushaka indi mukino tubonye akanya w'ikipe nziza nayo tukaba twahakirira urumvikana ntabwo azaba ariko ibindi bikorwa bizakorwa byari kuzakorerwamo uretse umukino w'ikipe y'abakobwa ibindi byose abahanzi ni babandi ibyo kunywa bizaba bihari kumva bizatangira nka saa sita ibyo kurya bizaba bihari ibyo kunywa bizaba bihari ambiance izaba ihari iyo nta kizahinduka umukino nyamukuru ekipe y'abagabo na ekipe ya Azam uzaba nta kizahinduka nubwo utazabera muri iyo stade ariko uzaba bigaragara ko ntabwo byamuhungabanya cyane standard si zimwe kuko stade yakira abantu 900 niyakiramwe na 5 si zimwe ariko activities zindi uretse zinavuze zitazaba izindi zose zizaba na ambiance zabihari reka twinjire mu myiteguro noneho uyu mwaka w'imikino kuko ibya y'umunsi w'igikundiro tubisobanuye neza ariko wasiri mbere yuko tujya mu bukwe bwo kuwa gatandatu dufite inama y'ubukwe uyu munsi yego uyu munsi aho umunsi w'igikundiro uzabera n'ubundi twongere twibutse abantu ubu muri systeme ibiciro birimo by'umukino ikipe ya Rayon Sports iri buze gukina ku isaha y'isaha 9:30 ku mugoroba nagiye mu myitozo njewe wasiri narebye imyitozo y'isaha n'iminota 15 batigeze bakora igihe kirekire kuko umutoza ateguraga match y'ejo nibwo bwa mbere abantu bagiye kubona 11 bamahitamo y'umuntu witwa Robertinho 11 bamahitamo nubwo umuntu ashobora kurenza hati hari abadafite imyitozo ihagije hari abazagenda biadapta muri situation ya ekipe uko iminsi itaha ariko byibura ubu ngubu ku kigero cya 99% abakinnyi tuzakoresha barahari yego ni nayo mpamvu ndi kubwira abantu ngo abantu mushaka kureba Robertinho match ye Musanze ntago yigeze ayitoza yari yicaye muri tribune yanasabye ko abamwungirije bari bamaze iminsi bayoboye ikipe bari bari gukoresha imyitozo aribo bapanga 11 hanyuma we akiyasosia ku byo barimo barakora akagenda taking notes aho yabagira inama akaba yabikora ariko match yo kuri uyu wa gatatu saa 9:30 ku bitekerezo bye byose 100% 11 be nanatereyeho akajisho ku mugoroba nguheho 11 reka imanche se kuza kuyigeza ku banyarwanda reka waretse 11 nabanza nkabaha abantu ho gake imanche araza kugeza ku banyarwanda afite mediane iryoshye rinye imbere iryoshye igice cy'inyuma numutoza uri buze gutoza match abantu bifuza kumona kuri touchline bwa mbere ni bakanda kanyenyeri 72 urwego binjire muri systeme tugura amatike hakiri kare saa 9:30 turatangira kwitoza uburyo umunsi w'igikundiro uzaba umeze subiramo neza ngo ni barakanda kangahe akanyenyeri 72 urwego aho ni kuri match ikipe ya Rayon Sports iruze gukina na Muhazi uyu munsi duhurire kuri Kigali Palace Stadium saa 9:30 na amafaranga 3000 adatwikiriye amafaranga 5000 atwikiriye amafaranga 10,000 muri VIP na amafaranga 20,000 muri VIP ukaninjiza imodoka aho ni kuri uyu munsi twise inama y'ubukwe ariko ubukwe karundura Rayon Day umunsi w'igikundiro ni ugurita ikinyuze ku kanyenyeri 513 urwego ugakurikiza amabwiriza amafaranga 5000 adatwikiriye amafaranga 10,000 atwikiriye 2020 ni muri VIP VIP zo zarashize nta kintu nakwirwa nzivugaho gusa na VIP gendebye muri systeme mbona hasigaye zitageze no kuri 50 uburyo rwose umuntu arebye nabi zamushirana muri aka kanya reba uburyo wayirarana bitewe nuko iminsi yagiye mu kanya saa 9:30 uyu mukino turaza no kubagezaho rwose ntimugire impungenge
ndagaruka kuri president president abikoje abikomojeho wasiri muri yisama navuga ni nkurikije ibyo abafana ku mihanda barimo bavuga ibyo abanyamakuru bagenzi bacu barimo bavuga hari umupira umupira umuntu yiga icyo ukoresha yakwiga kuwutoza yakwiga kuwukina yakwiga kuwuyobora ariko twazanye gaterime kitwa ngo turabanyamupira niba abanyamu iyo kalifikasi itangwa nande simbizi natwe rero nk'abanyamupira uburyo abantu babona sama ya Lyon Sport ndahera kuri Robertinho umutoza kuki mwahisemo umutoza nka Robertinho hari n'abandi benshi bari bavuzwe rwose hari benshi bagiye bavuka sabavuzwe n'abandi benshi ariko kuki Robertinho mu nyemerere ndaje ngisubiza ariko kayimbanze ngira icyo vuga kuri ikipe y'abakobwa twari kuyigeraho kuko yo ifite segment yayo amasaha ntatwe ngira oya ntaga humura rwose turayivuga murakoze mu gutekereza kubaka iyi saison twatekereje kuko nagiye nkunda kubivuga ngo komite tuyoboye tugenda dukora ibyo dushoboye bishoboka mu bushobozi uko umwaka ugenda wigira imbere simbisubiraho ngo ngaragaze uko twagiye tuzamuka byaba ari ugutinda twagiye tuyibona ariko uyu mwaka iyi saison tuyitegura twari tugeze ku rwego rwo kuvuga ngo tugomba gushaka ekipe nziza mu bushobozi bwacu itaduhenze kuko nta mafaranga menshi tugira nka Rayon Sports ariko birashoboka kubona abakinnyi beza bafite profil international abanyamahanga beza muri championnat y'u Rwanda ba no muri equipe nationale beza bato bakizamuka bakaba maraso azamuka muri Rayon Sports icyo nicyo cyambere twatekereje kugerekeye abakinnyi ntarakijyemo cyane kumutoza kandi dufite experience imyaka igera kuri ine abo mu gihugu hagati abo mu karere abandi tuzana nabo twari twagize ikibazo ari benshi dukorana tubona ibyabo nabyo ugenda bigiramo experience ariko twaravuze ngo ikipe twifuza kubaka uyu mwaka ikwiye no kugira umutoza mwiza umutoza mwiza bivuga byinshi bivuga umutoza ushobora kuba azi championa umutoza mwiza uzi gutoza kuko bose ntibatoza kimwe umutoza ufite experience umutoza kujera abakinnyi muri vestiaire umutoza wumvikana n'ubuyobozi akaba azi situation ajemo byaba akarusho umutoza uzi igihugu n'imico yacyo nabyo hari igihe bifasha abo bose rero twagiye twakira amadosiye menshi akaza mukagenda muhitamo tuza no kugera aho tugira mu biganiro na Robertinho muri batatu bafite profile cyangwa bajya kugira experience n'ubumenyi twari dufite ku meza we yaje kuba akarusho cyangwa yaje kugira amanota menshi kubera impamvu zikurikira iya mbere ni uko azi Rayon Sport icyo ari cyo yayibayemo yarayitoje ndetse agira n'ibigwi muri Rayon Sport kuko yatwaye championnat ndetse ayigeza muri quart de finale muri Confederations Cup icya kabiri nuko kuba azi Rayon Sport azi n'u Rwanda no kuvuga ngo azi Rayon Sport nka ekipe azi igitutu cyayo azi abafana bayo azi championnat y'u Rwanda uko iteye amakipe menshi nubwo ataherukaga hano yako yari ayazi ariko ibyo turavuga ngo uyu afite icyo arusha abandi kigaragara ndetse abafataga ibyemezo twumvikanaho tumuhurizaho turamwemeza turamuganiriza nawe tugira n'amahirwe dusanga muri icyo gihe nta ekipe yindi yari afite atoza afite umwanya aratwemerera ndetse tunumvikana ko yakwizanira umungirije akaza agatangira gatoza ngiki cyatumye duhitamo Robertinho kugira ngo atubere umutoza muri iyi saison ibyo kandi ikindi nuko
Rayon Sports ikipe y'aba kunzi bayo y'abafana nabo bwabo inama zabo tunazikonsidera. Benshi batubwiraga Robertino, Raul Shung, Robertino, Robertino no mushushu wabo cyane. Umushushu wabo. Barabimonye no mu maimaje y'umusanzu kuno byari bimeze. Yinjira muri stade byari bimeze. Rwarutabura arimo musoma. Amutiza no ku marinete. Yego. Ibyo rero turabyuha. Twumva ibitekerezo bya bakunzi ba Rayon Sports natwe bihuza nuko twumva ko ari ukwiriye dufata icyemezo. Numva ko twafata icyemezo cyiza. Kuko ubu abareyo bose baramwishimiye turifuza turanizera ko bizagenda neza n'uyu munsi baze bamuhikaze ku munsi wa mbere ntabasaba ngo rero iyo badusaba mudushakire abakinnyi beza tukagerageza mudushakire umutoza mwiza bakanagutegeka uzana ukabihuza n'ibindi ukabyemera nabo nibaze turabasaba baze banereka abakinnyi banereka umutoza koko bamushyigikiye bashyigikiye ubuyobozi bashyigikiye ekipe ubwo ndifuza ko ndaza kugera muri stade ndebe niba koko ibyo basaba niba koko Robertinho bamukunze ariko ndabihuza n'akantu natekerezaga president muri experience mfite muri Rayon Sports iri soko ryo kugura abakinnyi no n'umutoza waje ahari biri mu bihenze kurusha ibindi nabonye byanze bikunze Robertinho watozaga Simba Sports Club atandukanye na Robertinho waruje muri Rayon Sports bwa mbere yaho muri 2014 byanze bikunze harimo uburyo mwazamutse escalier mu bijyanye n'amasalere ntibizakugora urabona bizashoboka ko ushobora kubahemba ko gutunga abakozi bawe muri condition nziza ari kimwe mu biba mu ntego zawe nibyo birumvikana burya iyo ushaka ikintu cyiza urahendwa cyangwa se utanga byinshi uri investinga ariko nanone ushobora no gushaka icyiza ukakibona udahenzwe mu bushobozi bwawe kuko abakinnyi twagiye tuzana bashoboraga kujya ahandi bakagurwa inshuro eshanu esheshatu zayo twabaguze ibyo byarashobokaga reka ntange urugero cyangwa se abakinnyi twagiye tuzana n'abakinnyi bafite experience y'umupira banifuza amaequipe abaha visibilité bafite ambition sa abakinnyi baje gusazira muri Rayon Sports ngo avuga ngo ngiye gufungira kariyeri yanjye muri Rayon Sports bityo ndabashaka amafaranga menshi cyane kugira ngo oya n'abakinnyi bafite profile nziza bifuza kuza gukinira Rayon Sports umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri bakaba bajya ku mugabane w'i Burayi bakaba bajya mu yandi makipe afite amafaranga muricara ukabereka visibility icyo Rayon Sports yamuha uretse amafaranga ibi kandi murabizi Rayon Sports ni ikipe izwi ni ikipe igaragaza itanga impano ibyo murabizi icyo akabanza akacyumva yacyumva rero akaba ya ataguhenda bityo akaza agahuza amafaranga na kariyeri na visibility mukagiraho muhurira birumvikana ko payroll cyangwa se imishahara izazamuka ariko twe twese turahari ndakeka ko nidukina neza tugatsinda tukaha abantu ibyishimo amafaranga azaboneka kuko kubaka ikipe nziza ni nayo investment nubaka ikipe nziza ukuzuza stade aba kunzi bayo bazaza ari benshi bayuzure aba companies zishaka gucuruza zishaka kureba Rayon Sports ni iki bazakwegera abo bose bazagenda bazana baza batanga amafaranga kuko ikipe itsinda y'imitanga ibyishimo aho rero nta mpungenge nini mfite ibibazo tuzabijera tuzareba uko bihagaze abareye twese turahari ikindi umutoza nawe si wa wundi wo muri Simba ariko nawe muregerana kuko hari
abantu ubuzima sa amafaranga gusa ashaka kwibyishimo akura muri Rayon Sports hari ikindi giciro bifite kuri we ku buryo birumvikana ataguhenda nkuko yarahagaze muri Simba ariko mushobora kumvikana mukagira muhuriza mukaza mugafatanya ngiyo filozofi twagiyemo ngiyo imitekerereze twagiyemo turizera kuza ndutsinda amafaranga ntazabura yego kandi kindi nicyo twavugaga nabyo byiza nashimira leta yacu kudiye gikorwa nka kiriya cya 2025 bazamo uramututsinze niba twajyaga tubona bitandatu twakinye na police cyangwa se bitanu twakinye na AS Kigali ubushobora kubona 15 mwakinye nazo ukunguka nacyo ni igikorwa kizadufasha kuzamura leveli ariko ubwo twanavuga ko ubwo mbere yuko wasirabaza niba bihenze nkuko tuvuze ngo guhendwa hari igihe umuntu ashobora kugira ngo ntibihwanye na service batanga oya ariko nicyo kinyarwanda cy'amagambo atari benshi cyane niba bihenze koko kurekrita abakinnyi bangana gutya no gutunga abatoza beza kuri uru rwego kuko nk'umutoza wungirije Robertinho yigeze kumutoza mukuru muri championnat ya Tunisia y'icyiciro cya mbere yego uyu munsi n'umutoza wungirije muri Rayon Sports ntabwo byoroshye yego icyo mvuga biranabaha icyizere noneho gutwara igikombe cya championnat bwa mbere muri mu buyobozi bwa Rayon Sports kuko nanjye ricyo kibazo nari ngiye kubaza bijyana rimwe president speech zawe akenshi iyo sezo yarangiraga tugiye kuganira kuri sezo ikurikira uvuga ko ari step by step ubu sezishize step yari umwanya wa kabiri eskariye wahagaze kuyurira cyangwa iyi sezo ibyo wubatse urabona none na ya eskariye iyo guhita winjira ku mwanya wa mbere byageze igihe buriya iyo ukora ikintu ukaba ufite umushinga ukaba wifuza kugera ku ntego yawe ntugacike intege ujye ukora ibishoboka byose utegure kugera kuri ya ntego yawe nutayigeraho hari impamvu zaba zakubujije kutayigeraho ariko igikomeye kivuga ngo nakoze icyo ngomba gukora mu bushobozi bwanjye nari mfite ubu rero nabwo intego yacu amakipe yose 16 aza muri championnat yifuza ibikombe yifuza gutsinda harabo tujya tuganira akakubwira abaperezida ngo njye mbaye wa gatanu wa kane ngo njye ntamanutse iyo ntabwo ari Rayon Sports intego yacu ni ugutwara igikombe uko cyaba kimeze kose ngiye intego nicyo twifuza kuko kuko intego ihora ari ugutsinda iyo utsinda ugeraho ugatwara igikombe nubwo hari ubwo bidakunda nubwo bitakunda ibyo birashoboka rwose ubu rero nabwo turifuza ibyo twateguye kubaka ekipe n'ibindi byinshi dukora mu buyobozi mu kwegera abafana mu gushaka abatoza beza intego yacu ni ugutwara ibikombe nicyo twifuza nicyo turwanira nicyo duhangayiki aha turi ibi dukora byose nicyo twifuza icyo rero tuzakora ibyo tugomba gukora mu bushobozi bwacu kandi turumva bishoboka turi mbere yuko tujya ku cyiciro cy'abadamu kuko nabo dufite ibintu byinshi byo kuganira nabo na perezida kuri bo hari abantu bavuga ati perezida okay wubatse ikipe y'abakinnyi bafite amazina bafite experience ariko bashaje aho ku kantu bashaje karimo bakinnyi barareba no mu myaka n'imyaka bamaze bakina hari n'abarenza bakavuga ati Haruna niyo nzima ati yakinnye niga muri primaire perezida iyo feedback warayibonye iyi kipe muyubatse mugendeye kuki kuko icyo kintu cyo kuvuga ngo equipe Rayon Sports ni yiganjemo abakinnyi bashaje byo byose warabyumvise mu mupira abantu baravuga hari n'igihe avuga nta mibare afite hari n'igihe avuga ekipe atayizi ekipe irimo abakinnyi 29 akumva Haruna Niyonzima agahita aciteka reka nyenda ngo urugero rutoya sezo itararangira twafashe umutoza Kayiranga Baptiste tumusaba kudushakira abana bo muri deuxième division
baba hanga reba matche zose ahitama abana 44 muri deuxième division beza ku myanya yose baza mu nzove bajya muri camp na mutoza mete yarahari baba hitamo bakora icyumweru cyose bahitama abana 20 barongera bahamara ikindi cyumweru bakina duhitama abana bagera ku 8 bafite hagati y'imyaka 20, 19, 21 hari abandi bana biyongeyemo nka Adama yajemo wavuye muri Mali ko twari twaramurambagije hari undi mwana wavuye mu Bubiligi wagiye muri test muri iminsi dufite nk'abana bagera ku 9 cyangwa 10 harimo umwana watsinze igitego kuri twakinnye na yitwa Paul Jesus Namagashu kuri match y'Amagashu n'abantu baramufirinze musanze afite intege nyinshi hari umwana w'umunyezamu ufite metere 2 na santimetero 6 hamwe n'abandi ntavuze aba mediane ba Justin harimo n'abandi abo n'abana bato ndetse bakinnye bagiye batwereka ko bashoboye ndetse ariko ngiye kipe ya mbere kuko abo n'abana harimo nabakina match ubona ko bazakina match cyo ni kimwe cyakabiri twashatse muri championnat y'u Rwanda abahanga harimo nabo twari dusanganywe yego abo barimo ba Kevetari dusanganywe barimo ba Umborenga barimo baganije utari dufite barimo abo bose twazanye n'abakinnyi bakinaga muri championnat y'u Rwanda bayizi bazi igikombe icyo ari cyo bakinnye mu maclub akomeye abo nabo turabazana muri abo ushaka gusanga harimo afite imyaka 26-27 kuri twebwe uwo muno mukinnyi uri mir uzi igikombe icyo ari cyo twagiye gushaka abanyamahanga abo twazanye harimo afite imyaka 25 mwagiye mwakira harimo 27-28 umukinnyi abagikina bari nibwo batangiye gukina aho bahereye abantu bavuga batyo ni n'uburenganzira bwabo kuba twarazanye Niyonzima ugura tubwira n'impamvu icyo gitekerezo ya n'umukinnyi ufite amateka mu mupira w'amaguru mu Rwanda ndetse no muri Afurika murazi ko yakinnye muri Azam na muri Yanga na Simba buriya perezida ajya kimye sezo 7 muri Tanzania yasize kimye sezo 10 muri Tanzania atwara shampiyona 7 yego ni ikintu kidasanzwe ni nawe mukinnyi wakiniye Simba na Yanga kandi akabakundwa n'abafana bazo bombi ya no kuvuga ngo nawe ubwo yarababwiye ngo umupira ntukinirwa mu cyumba ukinirwa hari Ronaldo nakinaga ejo bundi ero afite imyaka 41 Ronaldo so nundi rero kuba twamuzana yaza azakina yanakina ariko n'ikindi hari n'umukinnyi mukuru ushobora kuza akabafasha kujera abandi bari umunabe akafasha ubuyobozi mu kuyobora akaba umujyanama w'abatoza akaba umujyanama w'ubuyobozi akaba n'umujyanama w'abo bakinana rero twebwe twizera ko akazi ke azagakora kandi akore n'akandi ku bujyanama n'ubuyobozi nk'umuntu uzi championnat y'u Rwanda uzi umupira w'u Rwanda umaze igihe umupira w'u Rwanda niba mwarabiganiriye mu gihe mwakoraga contract negotiation byaba bivuga ko azaba kapiteni wa ekipe ya ibyo muri kontra ntabyo twaganiriye yasinye kontra nk'umukinnyi ibindi kuba kapiteni ni appreciation y'ubuyobozi ndetse n'abatoza nitwe tuzahitamo dusanze twamuhitamo hagendeye ku bizaba tuzaba twashingiyeho okay habaye undi nta kibazo ariko nta kibazo byatera kuko yenda baruta ubukuru ari senior ibyo sicyo siyo nyota ye inyota ye no gukina okay wasili harabura ibyumweru bibiri gusa kugira ngo ikipe yacu iduhagararire muri CECAFA CAF qualifiers Champions League Africa izabera muri Ethiopia ikipe ya Rayon Sports y'abakobwa nubwa mbere izabisohokeye u Rwanda nyuma yo gutwara igikombe cya shampiyona nayo bwa mbere nyuma y'imyaka 3 yonyine ishinzwe igiye kuzura president mwiteguye mute kuko ama ikipe ajya ahagararira u Rwanda muri aya marushanwa aragendaga kubitwa nabi cyane
ubuzima ntibwagiye bugenda neza ku bagiye bajyayo. Hari n'abagiye batsindwa ibitego biri hejuru y'intoki zigize ikiganza kwabatizwa, ugasanga kugira ngo bibare ukoresheje ikiganza byagusaba gukoresha kimwe ukitiza n'ikindi. Mwe mwiteguye mute? Ya turiteguye, ntasubiye inyuma ngo mvuge ko twateguye ikipe cyangwa twayishyizeho, mvuge ikiri muri deuxième division uko yitwaye byo simbisubiraho. Ariko uyu mwaka yari yagerageye yakoze neza, muzuko yatwaye ibikombe bibiri cya championnat, itsinzwe rimwe ngira ngo hanyuma itwara icy'amahoro, ihanganye na ekipe irimo AS Kigali yari imaze imyaka cumi hafi n'itatu itwagiye ibikombe byombi cyangwa se iserukira igihugu. Rero twari tuzi ko tuzajya muri Sekafa, ikipe twari dufite yabaye ya mbere hano igatwara n'igikombe cy'amahoro, twarongeye dushyira amaraso mashya. Yego, twarayubatse kuko twari tuzi ko ama ekipe yandi tuzahura ko tuzahura n'ibihugu, tuzaba turi ibihugu icyenda twese, harimo ama ekipe akomeye, ama ekipe ya Ethiopia, ekipe ya Tanzania, Simba tuzahura, ekipe Bugande ni ekipe zikomeye. Yego, yo Kawempe na iri muzitabira iri rushanwa. Rero twongeyemo abakinyi amaraso mashya, twongeyemo abanyatanzania kazi batatu bakina mu makipe akomeye, dushyiramo umuzamu w'umunyakenya kazi waje ufatira ikipe nationale, uzasanga umukinnyi wacu nawe twakuye muri AS Kigali ufatira ikipe nationale, dufitemo umunyamarawi musanzwe muzi umwataka nawe arahari, harimo Kaboy witwaye neza n'abandi bagenzi babo ntarinze kuvuga, hari n'abandi twakuye mu gihugu hagati, abo twakuye muri Kamonyi umukinnyi mwiza. So twarayubatse rero twongeyemo amaraso mashya, hashobora kuba harajemo abakinnyi bagera kuri tandatu twongeyemo. Ikindi twatangiye imyiteguro hakiri kare, ubu tumaze ukwezi kose twitegura, staff irahari, twahindiyemo bakeya ariko head coach arahari na assistant we arahari, twongeyemo abandi, bamaze rero ukwezi bakora imyitozo bitegura. Twagiye tubashakira match za gicuti bagakina, iyi nayo yari kuzatubera indi match nziza itwereka, cyane cyane ko bari kuzakinira mu mahoro ariyo stade ifite tapi imeze nk'iyo bazakiniraho. Ntabwo byashobotse ariko nta kibazo, bakinye match zihagije, turacyakomeza utuye mu myiteguro yo gushaka rero amapasiporo yabo, twatangiye ibintu bya administration kugira ngo itariki 15 nibwo ekipi izahaguruka. Turizera rero turi determine ko kubaka twashakaga kuta, ntabwo tugiye ngo tujyeyo tutsindwe bya bitego, twubatse izo mbaraga zose tugira ngo tuzagare u Rwanda koko nka Rayon Sport, kandi turizera ko tuzitwara neza kuko ama ekipe turayazi, uko twiyubatse mu bushobozi twashyizemo imbaraga, ekipe iri hamwe ifite morale, turizera ko tuzahatana icyo ngicyo turakizeza abadukunda bakomeza badushyigikire, n'abazashaka guherekeza ikipe bazatubwira hakiri kare bayiherekeze. Ariko turifuza kuzitwara neza kandi tuzabigeraho. Ku kijyanye n'ubushobozi, kuko kiri mu bikunda kugonga Rayon Sport tutabiciye ku ruhande, gusohora ekipe ikajya muri Ethiopia abantu barenga 30, ubwo hari ibyo CAF iproviding, ariko hari nibyo nawe nka club ugomba gukwikorera wowe ubwawe. Everything is set, ibintu byose bimeze neza, cyangwa ku munota wa nyuma dushobora kujya kubona tukabona ibintu biranze? Abanza nta kizere mugire ba burya muri reyo kuvuga ngo hari amafaranga ngo ni ikivunga ugenda ukoramo ntabwo bibaho, bisaba kwirya mukimara ugakora amaplane mukakomanga kubafatanya bikorwa
byo bimeze bite ngiye rwose urishubije nta mafaranga y'ikivu dufite ngo tuzayora tuzirya twimare tuzakomanga kwa fatanya bikorwa tuzakomanga kuba dukunda ariko tuzakora igikorwa twiyemeje gukora tuzasohoka tugiye Addis Abeba dukine icyo CAF providinga sinakinini kuko amakuru mfite ubanza yita ku bantu 25 hotel no kurya na cyo bita local transport na transport y'imbere transfer kuva kuri hotel ujya ku kibuga cy'imyitozo kuri match ariko amatike y'indege amatike y'indege ni twebwe yego abarenga kuri abo kubatunga kuba déplacer ni Rayon Sport urumva ko na byo ni cost nini ariko nibyo rero twababwiraga umuryango wa Rayon Sport igizwe na banyiraho tuzayashaka kandi bizaba okay aho ngaho bafatanye bikorwa batuba hafi cyane wasli harimo na Skol yego yego sahubwo reka icyo ntatambuka ntakivuze Skol iradufasha ndetse no muri urwo rugendo hari inkunga yaduhaye birumvikana ni inkunga igomba yagombye gusanga natwe dufite uko duhagaze yego ari nako tuzakomeza kwiyambaza abadukunda nabandi ariko hari icyo yadufashije nibikwereka rero ko ubwo nubuyobozi ntibabwicaye babugerageza ngo burebe aho bwakura nuko kubana no gukorana neza n'abafatanya bikorwa bikadufasha nshimira Skol rero uruhare rwayo ndetse muri rusange no muri uru rugendo tuzakora kwa bakobwa bagiye gukina muri Ethiopia